kugira ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mukomeje kubana natwe. Ahangaha twababwiye ko turi igisenyi, ni igisenyi ariko ni mu karere ka Rubavu, abantu benshi bazi ari igisenyi. Hanyuma tugiye kuganira n'umusore hano, tutagira ngo atangire atwibwira. Umva igisasu cya kirimbuzi giturutse mu ndiba y'umutima, abana bishyiye injyana none birageze ngo nyibere ubwisungane nk'aramajovitike sindi feke feke, ibara ryanjye ni brake brake, sinkururuka snake, niganje nkomeye bubroke. Benshi bavuze gice birenzega bafite ubumuga, ntabyo dufite birenze gusereza inzu rope mu ganze bakimaze inyonzi nyigushyire hanze, niga sindarikira rupita njye ngemba nishakira matama, maze ubwo nkica inyota abanzi mbagabira imbata. Yo, nitwa Jovitike King uyoboresha bike Sauli wa kabiri nyiribibondo lezibi Jovitike tu. Tuganire iyi njyana yawe, wenda bari kabari yo duheraho injyana yawe, kuki ari ukunda, kuki ukunda hip hop? Okay bro, bura hip hop yaranyubatse. Hip hop burangiye nyifata nk'igikoresho Imana yakoresheje ijya kundema bushyashya, sibyo? Okay, nubwo harimo abantu babyicamo kuntu, ariko rap ni rap, sibyo? Ya rap yaramfashije impa kwiyakira. Urangiye nari ikihebe mana, sibyo? Nari ikihebe, ndi umuntu udakunda abantu, nanjye nariyanze nikatagura, nibaga amano narayaciye n'ibindi, sibyo? Ariko hip hop yaranyubatse, sibyo? Hip hop yanteye kumva uwo ndiwe. Ya rap nicyo nyikundira, ni nk'itaka rindi Imana yakoresheje ngo indeme. None ndagira ngo tugaruke ku bumuga ufite bw'ingingo, busobanura umuntu udukurikira mu itandukanye. Ya reba buriya, okay, mfite ikibazo cya paralyse. Byaje 2012, nari ndi umutipe ngenda bisanzwe, ntaragira talenti, mfite ikibyimba mu mugongo. Ikibyimba rero cyajyaga kineza ikibazo mu mutwe ntabizi, ubwo nyine ababyeyi, umwana afite ibibazo byo mu mutwe, baramuroze n'ibindi. Okay, ariko ntibigire icyo bitanga kuko ikibyimba cyari kirimo imbere, cyasengara kubagana bakankubita ntampora ubusa. Nanjye ntazi uko byagenze, ariko nyuma cyaje kuryamira imitsi kubera kugira kuremera, nyine cyararengeje igihe cyica imitsi bita neri, kirayicaye mu mugongo kintera paralyse y'igice cyo hasi. Ubu ngubu ubayeho ute? Ubuzima bwawe ni ubuhe? Injyana yawe si hari akaririmbo wakoze, bimeze bite? Yo, indirimbo twarazikoze nyeye ukuntu umuntu ubushobozi aba afite aragerageza. Injyana yanjye, okay, ni yacu twese. Ntabwo imeze neza, ntabwo natinya kubivuga, hari ibintu bimbabaza, sibyo? Ubundi rap njye nyifata nk'ikintu kivugira umuntu udashoboye kuvuga, ariko abantu babijyanye ngo ibiki, ngo twanyweye n'ibiki n'ibiki, sibyo? Ibyo ngibyo azajya nabivuge muri rege cyangwa iki, ariko rap ubundi ni ikintu, ni umuti, sibyo? Abo ngabo bafite ibindi byabafasha, ariko natwe mutwiteho, sibyo? Niba ngo rap yankirije ubuzima, nkabajya numva n'akarimbo na kamwe ka runaka kanjye cyangwa wa wundi bakina, ubwo bakigira mu bindi, birambabaza kandi ikintu cyakijije ubuzima kirakomeye, niko mbyumva. Ufite uburyo bwo kwideplasa? Kwideplasa ya urabona nakubwiye ko mfite paralyse y'igice cyo hasi, iyo ngiye ngenda ku igare ryanjye gutya gatebe mba nifite k'amapine, ariko nako ntago ari cyane, kuko urumva ntago numva iyo nyicayeho cyane nshika igisebe. Igisebe rero iyo cyaje ntago mbimenya, kandi iyo ntabimenye kirakura kicukuka kikavamo umwobo munini cyane, kandi ntago mba nyumva, ubwo nyine biba bisaba kunyuzamo umuntu akaryama, ubu nabyo mba ndi kwivuza, mukabona ariko tuzaza. Ubundi sa nk'ubwira umuntu udukurikira muri kano kanya, ubuzima ubayemo? Buriya ubuzima mbayemo njye ndi umuntu nyine ufite ubumuga, imyaka 18, ndi umuntu wanyuze mu bintu byinshi cyane birankoze, kandi ndi umwana ngira ibindi bintu birenze iby'umuntu atatekereza, nabyita nk'andi maso abiri nagize, amaso ane, sibyo? Kubera ubumuga bwanjye nabonye byinshi utabonesha aya maso ayo ngandi gukoraho, kubera ubumuga nagize. Ni okay, niga umuziki, gitari gake gake ndagerageza, n'ibindi ndimo ndabimenya, ubundi nkaba ndi umuntu nyine
twikora rap nkuko nakubiye n'izindi mpano tugahindura amajwi sibyo n'ibindi tugakora interview ikiganiro runaka okay murakoze n'ibindi eh mpano zo ziba zihari ariko nyine ba bantu nakubwiye bagenda bakaduca intege sibyo ngo se ngo leta ngo sibyo ko yabindi ngo ubundi ngo nti muri ibintazi wese ngo nti muri impumyi ngo nti muri abasaza uri kumva ko buryo Imana yaratwimanye n'icyo navuga nyine gusaba je bisubira Imana biratubabaza hanyuma Imana yawe umva izagarukira he okay ngiye ku giti cyanjye Imana yanjye ko nyumva ndagerageza nka akora ibintu bijyanye n'ahazaza ariko kugira izagera izagera naha abantu nkamwe sibyo kuko mwagira icyo muhindura pe kuko nanjye nyikora kujya mfasha abantu ariko niba mutayikina nta izagera nimwe twagafatanyije nge namwe tutwe namwe hanyuma noneho ufite indirimbo zingana gute indirimbo ni nyinshi ariko indirimbo nasohoye n'eshatu eshatu nizo nasohoye izindi nyine urabizi rap n'umukora ariko tuba dufite abaterankunga ariko barabanza ngo bakaguhindura kujyana mu byo kuririmba ngo rap ngo nakigenda ariko nyine ukanyuzamo nyine kugira ngo bigende mu neza ndagumva papa ndagira ngo noneho uduhe ubuhamya bwawe bwa kugeza ubaye kuva mu bwana bwanjye nkiri muto natangiye kugira ikibazo mfite imyaka irindwi imyaka irindwi najyaga nkora ibikorwa bitandukanye byo ku byo kubagana ukabona ndicaye ndinyariye sibyo cyangwa televiziyo iri mu nzu ndayimennye byo gukubagana by'abana n'ubundi burwayi bwo mu mutwe ubona ariko ko ari ikibazo cyo mu mutwe najya kuzuba nkasinzira rero ikintu cyateraga ibyo byose nyine cyari cyakibyimba nakubwiye ariko abantu benshi ngo ni amarozi abandi naragize aba enemy benshi cyane abanzi benshi biza kurangira bingejeje ahangaha nza guhura n'umujya kwivuza igatagara umuntu wandwazaga nawe abona arandambirwa aca haragenda aranta nibwo nahuye n'uwo undi ni mama wacu niko namwita kuko ni abantu ibi ni impano agari umuntu wese wabyitangira ni impano y'umuntu kandi ntago ari umuntu wese iyo ugerageje utayifite ntago bikugwa neza ariko ya nibwo yamfashije nanjye na pina baramfasha burya nawe ya ngera ahantu nyine ho kwiyakira ku byari bikaze pifla sibyo uriya musaza natangiye kuko narwaye indwara y'agahinda yo kwiheba buriya najyaga numva indirimbo ze zikamfasha cyane ntaramenya indirimbo ze najyaga ndakara nkikata nagira agahinda nkarira nkikata sibyo abantu benshi batirira mwana ibiki warajya kudukubita none wararwaye natwe tuzakwishyura bakanwide ko nyine nagifashe indirimbo ya P-Fly yitwa Humura iramfasha cyane ituma niyakira namwe nshiduka nanjye nageze muri rap musaza niwe wenyine umbyara niko nakubwiye nta wundi rwose wenda muri ibyo bintu byose wagiye unyuramo yego byari iki byari wabiterwaga n'iki byari kize byo wenda usigaranye ikibazo cy'ingingo nibyo ye nibyo ntago bibeshye icyabiteraga urebye kwiyakira byari biri kuza ariko ikibazo ni ibindi byadufatanyaga n'ubumuga dufite ba bantu bose nakubwiye ngo uyu muntu ngo yajyaga dukubita ngo reka tumwishyure ntushoboye umuntu yicaye aho ngaho araguhiritse aca umuntu akagushyira mu gatebe kawe mu igare ugakomeza kubicika ubundi ni ukwiha agaciro kuko abantu bafite ubumuga tugira ikintu cyo kurenza ntabwo nabitinya kuko ngenda umuraperi mani njyewe ntabwo nyandenza kuko rap yarandemye ariko abantu bafite ubumuga barenzaho ukuntu yahohotewe ntabwo yabivuga abiwabo ntabwo babivuga ariko njyewe nge nzabivuga sibyo kubera ko tuba tubabaye papa tuba tubabaye okay ababa baratojwe yuko nta kuvuga ugomba kuvuga ari ukubisabiye uruhushya ariko nyine tuzaba upe nuko njye hanyuma ubungubu iyo ugiye kwa muganga bakubwira yuko ari iki
gashobora kugufasha kugira ngo ukomeze kugira ubuzima bwiza. Okay, kwa muganga indwara yanjye yakira, ariko nkuko nabwiye abaganga bamvuraga barandambi baranye kubura umuraperi w'umwana, buriya hari ibintu bikunyinjiramo bya senge bikimyumvire y'abasani, abantu ntimubyumve kimwe bati ngo warananiranye n'ibindi, baranyirukana ngo Imana ntidushobokanye, ngo yarangije no gukira ngo nagende ngo mujye mugororera mu rugo, kandi ntangiye gukira ndi kugendera ku mbago, birangira nyine abo baganga bitagenze neza, nanjye ndagenda ndicara mu rugo ndi kwivuza ibijyanye n'ingaruka z'uburwayi. Ariko uburwayi bwo bwakira ubushobozi se ko bwaboneka abaganga bahari, ubushobozi bwaboneka oya ubushobozi ya ubushobozi ntabwo bwapfa kuboneka, kuko ibi bintu bisaba kashi nyinshi, nawe tuba twabonye nayo umuntu agenda nyine akiringo agakubita uturongo bakaguha akantu gutyo, kuko nta bintu byo gusaba ukandika akaririmba umuntu akayakagura akaguhereza ahangahe nyine ukiranja, ariko ntago yakuvuza imyaka ingahe, nayo kurya gufasha wenda abavandimwe baba bari hirya no hino, ariko senyisa nta rya igihumbi cyangwa bibiri nta kintu yakumarira papa. Kugira ngo abantu bane bongere bumve ko kumubatira kugana karumba akapela aha karire karire inyana yawe nyahirire, ubundi twigumana uruve ku batsapa rugabire, nahoze nkubwira ko imbere yanjye uri nk'ingabire, ku munsi wa mbere nkurapira abavuga basarare, uri keke ku buryo uri nka keke sandu mpereza imvugisha kurusha mike eva kuri abo batipe maze ugane jovitike sukari keza humura si diabetike, uyu ni jovitike king uyoboresha bic sauri wa kabiri nyiribibondo lezi bi imfura ya pifra power first ladies after mafia and very o maximum wa kabiri ni menshi iyo wasohoye agas okay sinabyita kiri hanze ariko ndayifite kuri phone ngukura ijyana abantu nago babakeneye igiti nyina bizi namwe ngo nabikubwiye kandi nago umuntu aba yifite tu ni indirimbo zigera nko kurebyire mfite umubyeyi nkunda cyane uwo nta wundi ni mama wambyaye ndamukunda birenze hehe ku isi nta umuhiga umubyeyi wandeze kuva mu buto bwanjye mvuka ukura buri kimwe ngo byibuze umbone ndi guseka akirira ishimwe rikugere ku mutima unyurwe kubw'urukundo rwawe n'uburere wahoze umpa erega uburyo wandeze narabikunze mama kuko kuri ubu benshi ni nacyo bananyemerera narashishuje ndibaza nti niki nagukorera nasanze ntacyo uretse kugutaka iteka ngira nti mfite umubyeyi nkunda cyane ubino nkibyo yindi ravuga ngo duhunga isi yazaho zayihungira nge ndarira akubibera hano ku isi urwango n'amatiku ubyuzuye mu bantu ndashaka guhunga isi ndashaka guhunga isi ndashaka guhunga isi ndibaza sinzajya nyagasani nshakira ubwimukiro mpungiye isi dore ababina bajya bifuza ko najya hasi nyoboresha iyo pisi nkubahishe muri munsi untuze mwede ninjye mpora nirira inanasi naho amahoro y'isi rwose ntaho nayavana dore abashinga yombi bahora baryana inzara ngo jovitike rezibinguriya n'umurara ntashoboye no gutera icyazi no kwirara ni ibintu nk'ibyo yeye narasijyanye radio rubavu, ariko uburyo umuntu yakubonye ngo ufite ubumuga ahantu bimvisha ko ntakishoboye, si indirimbo yakoze byanze kunze n'imikino nuko paca paca ngo yishimishe, ariko nta bintu bikaze yakoze ubwo nyine akakubeshya n'abajya badufata rikoda batubeshya beshya ngo bari kuzi kubicisha, ariko nyine gapo ariko natwe tuzagira kashi kuko giti niyikora sibyo bajye babireba neza urahari abasani twari dufite ba green baragiye abandi bibereye ngo niba ari ibiki by'imihanda ntumbaze burya ntago warwanura umusi ntago wajya ku rugamba uri umusirikare umwe ngo bishoboke ubukeneye bagenzi bawe mukajyana ariko abari abami nyine baragiye bamwe babaciye intege
mwebwe reka mbavuge mwabaciye intege ya kandi nibona kubwe ko aribo bamfashije nkakira banapfuye imana sibyo mwadufasha bizaza reka dutegereze tureba aho imana izabicisha mm. Aburiya ni ibintu byose bigira igihe sibyo yego ibintu byose bigira igihe mm. Hanyuma birumvikana ubayeho mu buzima bugoye kandi unababaje mm. Mwese wakurikira kino kiganiro yabyumva noneho nagira ngo udusangize ku munsi wawe umunsi wawe umeze okay munsi wanjye sorry munsi wanje nyine nuko nuguteganya nibaza kuri bugende gusa nyine kugiranya ibitekerezo wenda bitakujyana kuruka fataga nka gutera ukambara gafone kugira ngo utajya ku bintu byinshi ubwo nkubuka kujyana kuruka gira na gahinda gakaze ariko nyine byaba yashizemo umuriro nawe urabyumva wirinda ukuvugisha kuko nakuvugisha ufite agahinda ntumbona ugacinga nushaka guvuka amatwi ngo tumve ibyo avuga bikagukomeretsa kandi ntacyo ufite nti wamukubita nta n'ubushobozi ufite bwo kumwirukaho ubwo nyine uhitamo kusa nkaho uheza abantu nyine kuba ngiye nyine fone ijya mu muriro nambare kuteri atagira uncokoza gusa nyine wabiterwa n'ibintu byinshi umuntu aba abona hanze bitagenda nagira ngo noneho tugaruke ku muntu ugufasha mase wavuze kandi nka mama wawe urya rero urya ngimana yaratwimanye sibyo ntago abantu batureka ngo bose batureke kandi umuntu burya badufashije twebwe abantu bafite ubumuga naguye ko ari impano ntago ari umuntu gusa kwitwa umuntu ntago bihagije ngo ngura umuntu ngo gusa gurutya ngo umuntu ntago yabishobora umuntu yafite impano impano sibyo afite impano kandi afite n'impano ikomeye umuntu yirumva abantu bafite ubumuga akabafasha n'abajye bamuseka uri kumva ngo si bari abantu ngo yihaye ibintu udashoboye uri kumva ngo uriya muntu ngo sinabana nawe ngo ukuntu ameze ngo ngende naramwitinyira abandi se urangiye buna ngarafurere wanjye ngo utabona hari n'abajye batinya kumuherekeza cyangwa kumusuhuza kandi yagiyemo muri korari hari abantu bamusigaho ngaho bakagenda ubuse ngo ndamutwara gute we ngo ibiki n'ibiki akaza nyine ibwo yaba yabonetse akamufasha n'umuntu wacu twitangira ya bani byinshi kiremwa kidasanzwe umuntu ashatse kugufasha ufite telefone iri muri mobile money ya irakora bitewe no kutava hano nago nabo nuko nyishisha muri mobile money kandi nago nyine natuma umuntu ngo nagenda binkorera kenshi babari mu bintu byinshi yamaseri rahagije yamfasha cyangwa ya mere wanje cyangwa ya papa 0788 633 34 19 gukandika ko ufashije Jovitique iyo naryo rigomba kuza namwe murakoze Imana ibahe umugisha.